Narakabije pe, birengeje urugero. Iyo mfata nk'umuntu w'icyitegererezo, mwimbura amazi, nk'umubosi, nkaba namaze ibintu bya rubanda mbiyogoza, mere ku tujumba, nta gikomeye, nta gicitse, byose ehawe. Ariko nta kundi, nta kundi pe. Ese ntiwatungwa n'iki muri iki gihe? Ntacyo, ni ukwiba nyine, ni akaboko kacu kabi kanageze no mu gihinga, nubwo mva nayo yanendeye. Nasobanuriye nkawe ko bantumye igitaraganya ko nzi ngo dupange deal. Uzi ko n'uwo deal zawe zikunda kurabura, ngo bimeze gute? Aho wagira ngo ugirana gahunda n'abazimu bashyashya. Kuko nakubwiye ngo uze saa 2, ukaba uje saa 4, wumva ari gahunda. Erega mazi ko nta gahunda yawe, man. Nta kibazo, ariko ibyo tubireke nyine tu. Ngaho mbwira. Gusa iridage gusa. Mbwira nyine, mbwira ngo bimeze gute, man. Umva nyine, ngewe nyuma yo kubona umuntu urahondaguwe, nta kintu ari gushyira mu nda, reba nayo ndangiye yaragiye neza neza, wagira ngo ntabwo nyikike. Ariko uretse itunda, ariko ujya uganya amagambo, wagira ngo akurusha umubyo n'uburebure, ntabwo rero ukunda uba ungana bo kwa Bitotsi. Bitotsi, Bitotsi wa mugabo utema hariya hakurya? Eh, nyine uriya mubosi ubundi ko yagusinzira cyane, bamwise Bitotsi. Afite igiteleviziyo gishyashya yaguze, gishyashya mu tupi, yakizanye mu mashashi. Hari umuntu wo kugishaka akadukwita 2,250 yacu. 2,250? Ariko manza twumvikane, ndabona warandiye ntuzi uzanganya tunganya. Na n'ubu ndacyakugega, mba ndi bosi. Reka hora. Ntacyo nyine nzaza. Nambwira ngo nikorere, ukagenda imbere ho metero yanjye 2, uri imbere yanjye gusa bamfashe. Gusa nyine no kujya nabo bazadufatane, nta kibazo, tuzagana tunganye, kuri asanga ni azaba ari iyanjye. Ntaribi ngo nzajyana 100 byanjye, 150. Bo ubwo ndabizi barangiza kujya saa 1, saa 1 baba barangije, ndabizi neza ngiye 100%. Saa 1 top baba bafunze. Bo noneho ubwo saa 2 tuba tuhahuriyeyo, saa 2 iminota 3 turaba dufunguye, tujya dukora ibintu nk'abanyamerika gusa. Man, uyu munsi ntundaburize. Ubwo ntundaburize nawe. Ntundi bazaganira nawe peti. Umva sha, gasawo katomba. Ese njye muri njye papa, njye papa, njye nzakore nawe, nzakore nawe. Ibishyaka yo kuzana vayo. Reba iri pata. Kano karaje ndatanga ku musumari utavamo, ipata rikaba rikomeye, ntabwo icika do. Wakabimenye, wakabimenye nyine ko kajegera se, ko kajegera. Oya, abashonya hehe baje kwiba? Banyura he? Mbese aha nawe ntabwo wahanyura? None yanyura ngaho gute ngewe mpari, nawe uhari uryamye, ari ubutomye wese imbwa iri mu kibuno? Ariko papa, nawe ubundi uru ni urugero washyize aha ngaha. Toka mu bugenzi n'umupira niyambariye agenda. Wagiye kuri hasi, ntabwo uzawushyira, ntabwo uzawushyira. Twageze, ndabizi aha ngaha baba basinze nk'abapfu, bajyana. Bajyana? Bajyana, bajyane kare. Ese turajyamo gute? Mwana, njye iyi bage dushobora kuyitwaramo impungure, niba batetse impungure cyangwa baba batetse kawunga, tukayisukamo tukayijyana. Iyi bage uko nako ari shyashya, none icuma hariya hepfo ndacyamanuye komande yonyine gusa, niyo ndaza ntwaye n'ibiryo. Kuvuga ngo uraza utwaye telekomande yonyine, utatwaye televiziyo itagira lecteur, aho man nawe ntukazabimica mugise. Ariko ntacyo, tugende tugondaza niko televiziyo muri icyo gikapu ashyira muri gitera na telekomande, byose byose uraza ubitwara, sibyo? Ku mambafu twagiye. Twagiye, turimo turatinda aho. Cyose icyo numva ndetse ndaje nyereke. Maze nurire hejuru. Urira. Gicucu wazibye. Wagize ngo nibyo. Weka guteta aho ngano urutoki rwasigayemo imbere. Sibari we kuranga twaje kwiba nyine none birangiye badutwaye amaboko.